ingo zisaga miliyoni 25 z'abahinzi ba kawa ngo nizo zitanga 80% by'umusaruro wa kawa ku isi yose. Ibi rero byatangarijwe hano I Kigali mu nama ihuriyemo abasaga 800 baturutse mu bihugu 40 bose ko kwizera ari kumwe na Bayon Ndayambaje nabo bari muri iyo nama. Reka batubwire ibindi kuri ino nkuru. Everybody wants a good cup of coffee but nobody wants to pay. Aba bavuga ko barimo gukora ubuvugizi ku kuzamura igiciro cy'ikawa ku isoko mpuzamahanga no kongera igiciro cy'ifumbire ihabwa abahinzi bayo. Ibi bituma imibereho yabo itazamuka nk'uko bisobanurwa n'umuyobozi w'ihuriro mpuzamahanga ry'abahinzi ba kawa umunyakolombiya Joan Esteban. Millions and millions of coffee producers still struggle to make ends meet. So yes. Miliyoni na miliyoni z'abahinzi ku isi baracyagorwa no kubona ibyo bakeneye. Yego. Ibyo bivuze ikiguzi cyiza cya kawa y'abahinzi. Bivuze kandi kongera kuyigura ku bwinshi ndetse no kuvanaho ubusumbane hagati y'abahinzi. Ariko ibyo ntibihagije. Dukeneye uburyo bukomatanyije burimo ubufatanye bw'inzego zinyuranye mu kongera agaciro kawa. Ukorera mu mucyo n'indangagaciro zo gufatanya. Pragmatism and solidarity values. Mu Rwanda guhera muri Gashyantare kugeza mu Kuboza 2022 ikawa yinjije igihugu miliyoni saga 105 z'amadolari y'Amerika biturutse ku ruhare rw'abahinzi ba kawa basaga 400,000 bahinga ku buso bwa hektari 39,844. Bamwe abahinzi ba kawa bitabiriye inama barimo Niyomahoro Florence wo mu karere ka Gicumbi na Imana Emmanuel wo mu karere ka Nyamasheke bavuga icyo biteze kuri inama. Wa muhinzi wacu agahorana ubukene kandi warebe ugasanga bari yatugurisha ikawa bari yabayinywa batayivunikiye ugasanga mu wenda batera imbere ariko umuhinzi nyirizina uvunika guhera ku rugemwe kuyisasira kuyikatera agasoroma n'imvune zose n'imibabaro ukabona ntatera mbere agira kubera ibiciro bamuha ugasanga rero nge numva ku gitekerezo cyanjye nk'iyi nama bibaye byiza batekereza ku muhinzi nyirizina kuko buriya ari we fondasiyo yo kuba tubona ikawa kuba tuyigemura no kubigera ku isoko mpuzamahanga. Ifumbire batugenera urebye nabwo ihagije kuko nabwo turageraho tubasha gutera ifumbire ibiti byose ngo biterwe kandi ibiti byose tuba dukeneye ko bibona umusaruro. Nk'uyu mwaka twateye nka 30% by'ibiti dufite. Niba ufite ibiti ijana baguha ifumbire iratera ibiti 45. Bivuga ngo tubashe kubona ifumbire itera ibiti byose tukabona ifu nibura tukanayitera kabiri mu mwaka kuko ni nabyo byiza kuko igiti cyagombaga kuba gitegwa amagarama 200 ku mwaka ariko dutera amagarama 100 ku giti tukatera rimwe gusa. Umuyobozi mukuru w'ikigo gishinzwe guteza imbere ihorezwa amahanga ry'ibikomoka ku buhinzi n'ubworozi na Yeb Claude Bizimana aravuga bimwe mu bisubizo by'ibyo bibazo by'abahinzi. Muziko nkunganira itangwa cyane cyane muri iki gihe ibiciro byazamutse binyengera musaruro leta yatanze inkunganire mu kubona ifumbire no kubona imiti y'iki dukoko haba ari mu ikawa hari mu cyayi no mu bindi bihingwa. Ibyo rero leta yarabikoze ariko nanone leta irarenga igashaka n'amasoko meza kubera ko hari amasoko dusanzwe tugurisha ariko atagira icyo yungura nk'umuhinzi. Iyo dushatse amasoko meza igiciro cyiza ni cya giciro kigenda kikagarukira wa muhinzi. Mu bihugu byiza akarere ka Afurika yo hagati habarurwa abagera kuri 5,000,000 bahinga kawa cyangwa bakora mu nganda zayo nyamara nabo batabona iterambere rituruka ku mvune bahura nazo. Uwahoze ari minisitiri w'intebe wa Ethiopia nyakubahwa Hele Mariam Desalegn akaba n'umuyobozi w'ihuriro nyafurika rishinzwe guteza imbere ubuhinzi AGRA avuga ko abitabiriye iyi nama basaga 800 baturutse mu bihugu 40 bareba uburyo imibereho y'umuhinzi wa kawa yatezwa imbere. For countries like Rwanda, coffee trees are an integral part of the landscape and the crop is a major ku bihugu nk'u Rwanda ibiti bya kawa biri mu byitabwaho imusozi kandi ni igihingwa gifitiye runini imibereho y'ingo nyinshi. Mu gihugu cyanjye cya Ethiopia aho nuruka ikawa si igihingwa ngengabukungu gusa ahubwo ifatiye runini indangagaciro z'umuco. Hakenewe gushyira hamwe imbaraga zacu twese mu gushyiraho uburyo bugamije kuvugurura imikorere ituma abahinzi ba kawa bazamura ikigero cy'ibyo binjiza bituruka ku musaruro wabo. Iyi nama ya gatatu y'ihuriro mpuzamahanga ry'abahinzi ba kawa iteraniye muri Afurika ku nshuro ya mbere ije ikurikira iyo muri 2019 yabereye muri Brazil n'indi yayibanjirije yo muri 2017 yabereye muri Colombia. Kwizera Bosco mu mujyi wa Kigali.